Uruhinja rw'imyaka 5 ngo rurashaka kurongora umuntu urengeje imyaka 40. KNC, harya ubundi iyo umuntu mukuru afashe umwana ku ngufu bamuhanisha iki? Umwana se we uzanye ingeso mbi nk'izi ngizi za KNC na Gasogi wahanishwa iki? Uwo mwana ibyo ari byo byose ahita ajyanwa Iwawa. Kibonke Clapton, ushobora kwiyahura, twagukundaga. Ubu KNC aragushutse, ugiye mu rubambye ngwe, utaye ikipe y'Imana, ugiye mu rubambye ngwe. Ku wa gatandatu uzahura n'agahinda. Ushobora kwiyahura kubera agahinda uzavana kuri stade. Nkugiriye inama nk'umuntu dukunda muri sinema nyarwanda, wagarukira aho ngaho kuko uzahakura agahinda. Garukiraho Kibonke, garukiraho. Ntabwo Gasogi ari ikipe yo kwifata yoge ngo izarongora Rayon Sport. KNC na Gasogi rero nabo kubera ikinyabupfura gikeya bari kugaragaza, ngo barashaka gufata umuntu urengeje imyaka 50, 60, ngo bakamurongora. KNC nawe akwiye kujya Iwawa, bamujyana Iwawa. Ku wa gatandatu Rayon Sport igomba kumufata ikamujyana Iwawa, ye na Gasogi bakajya kwiga ikinyabupfura. KNC, bazagupakira ikamyo, bazagukubitana n'abafana bawe 80 b'abayedi n'abafundi n'abakarani ba hariya ibatsinda, n'abafundi n'abayede ba hariya iwanyu i Gasogi. Bazabakubita, Rayon Sport izabakubita, abafana ba Rayon Sport bazakubita ba Gasogi, inda zipfire mu myenda. Itegure, itegure, bazabakubita zipfire mu myenda. Kano kanya mutari mwagira n'imyaka 6, babajyane Iwawa. Kuko ariko baca umugani ngo akamasa kazaca inka kazivukamo. Ku wa gatandatu Rayon Sport iraguhora ayo magambo, irakudoda umunwa ku buryo utazongera kuvuga. Abafana bawe bahari i Gasogi, b'abayede bawe b'i Gasogi, nabo abakarani bawe bibatsinda, abafana ba Rayon Sport barabakubita, barabakubita ikintu cyitwa amashoti, muraje mubone umufana, barabakubitisha ikintu cyitwa umufana, inda zipfire mu myenda. Kuko ku wa gatandatu ibyo uzahura nabyo hariya kuri Stade Amahoro, kereka nutahagera, ariko ubundi uzahura n'ibibazo. Kibonke, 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 ko tugukunda, wavuye mu bintu bya Gasogi? Gasogi, Gasogi, Gasogi koko, Gasogi wayirekeye KNC, ukayerekera na bariya abantu bibatsinda, na bariya abantu ba hariya i Gasogi. Garuka, garuka Kibonke, Kibonke, ushobora guhita ujya ku Nkunda Amahoro. Reba, ibintu by'umupira ntiwari ubimenyereye, none ubyishoyemo, uhereye ku ikipe izagutera agahinda. Waje ku ikipe nzima itazagutera agahinda, Kibonke?